W'umuhanga aho bahunga sinjya mpunganiga impanga, umpangara murenze impinga, sinjya mpunga muhahaga nubwo butahwa ari nka toyi. Ninjye muhungu mwiza, umwazi umwiza mwese mwise umwere, nta bimwira nta n'umwati wo kumwaza. Ndi umwami utera umwana, ninjye mwarimu w'umwarimu wa mwarimu. Wambabariye ukankunda kuko kuranyangurira. Ndaje kandi ndaje, ndaje ngana igicumbi gicucitse umuco, igicaniro cy'iwacu kizira gucumbiki, icumbi ry'iwacu ricumbikira inshuti zose ziri amacakubiri. Ndi risobetse ibyiza, risobanuye byinshi mu mitima ya benshi. Nzira gusuhereza bansanga n'abo nsanga, nkunda gususurutsa abangana n'abo ngana. Ndi umwe w'umunyarwandakazi urajwe ishinga no gushinga umushinga ushingiye ku kurwanya ikibi cyose kibangamira umuntu, by'umwihariko ikibangamira umunyarwanda. Ni mwene kanyarwanda, uwabihakana namugwisha ishyanga agaha iby'imahanga kandi amahanga hano. Ndumuriza abageni nadi. Mbabarira unkunde, ndi umuhungu wa Rugaba ugaba kandi akagabira, akagabira ntawe umugabira, akaba umugabo nyamugabo we bigango bitagira ingano. Wambabariye ukankunda sha. Sinagukunda ukuri umuhungu nkawe wambaye kaki yaciye ngo nkukunde ukuri, nta note, nta bote, nta n'ikote, nta na konte. Ngukeneye ko nkukunda ukuri, nkukunda ukuri nkande wowe usa gutya? Hoya, nkundira uko ndi nduku. Ndabizi disi mbona utudodi iyo nadanduje udukara, ariko disi nge ndagukunda. Kuri wowe niyita rukundo, ndiyise nta mukandara, ariko kubera urukundo disi numva narakurwariye indege. Ikindi kandi murana ndembo yo kudimba burukudiriga, wankunze cyane. Sinagukunda ukuri ufite umukandara, nta sandari, ndetse yewe nta n'ayo kugura indagara, ngo ngukunde ukuri unyuze mu ikode, nta n'ayo kwishyura ikode, nta n'ikote ugira, wirirwa muri kake, ngo ngukunde ukuri. Ntabwo nagukunda ukuri. Hoya koko, hoya numbarizeho mani, dizi mani narumiya nagusomera Yeremiya, cyane ko uteye nka Mariya. Ubu ndi kumva nakumimira, cyane ko wambaye na mini, ndi kumva wayimanura ikamanuka epfo mu mano. Wankundiye ukundisha. Sinagukunda ukuri nkubwire ngeze ryari? Umusore nkawe utiyizi, ntuzi ibyiza byawe ndetse n'ibibi byawe, uri ukumva ngo uri umusore gusa, urinde se? Njye mfite Rudasumbwa ufite inote, ndetse uwo bita CTU afite konte na banki, akagerekaho n'ikote ndetse na konti. Wowe urinde uwo ukubwira ngo ngukunde ukuri? Sinagukunda ukuri. Byibuze nyemerera nkubere the ben, nkushishe hafi ya nyashi, ubeshe ngo ni ishanga shahu. Sinkubeshe, ubu ngubu nubwo nta mushahara, ubu ndi kumva nashushe. Icyama nawe ugashyuha kurusha uwanyweye inshushu shahu, byaba bishushe. Iyi shati nanayisheta mwana, ugahora unyita shushu. Wambabariye ukankunda. Nakubwiye ngo sinagukunda ukuri. Simbeshya ngo nambaye ishanga, ndetse sinambaye n'ishati icitse nk'iyawe. Sinkundana n'abasore bambara ubucabari nkawe, ico ryarakurenze. Reka reka, igituza cyabaye nk'ikibuga cy'imbaragase. Ndinde wo kugukunda ukuri? Hoya, nkundira uko ndi nduko, nizire ko mukanda kubera wowe Nadiya. Nadiya untuye mu nda, mu rukundo sindi ikigande, ibyo ni iby'abagande. Njyewe ndi umunyarwanda, uzabaze n'abarundi, nk'ukundo rwa burundu, ndetse nkutuye indirimbo mu nda. Umuhanzi ni Kevin Kade, melody uyumvire mu nda. Burya nubwo ndi umudiyakoni, kuri wowe naba indaya. Wambabariye ukankunda sha. Sinagukunda ukuri. Wowe urinde wo kumbwira ngo ngukunde? Iyo nkurebye mbona ntazi icyo uri cyo. Uri uwo kwirirwa ugendana agafuka hano hanze. Njyewe sinkeneye abasore nkawe, nkeneye umusore tuzasohokana, twasohokana akambwira ati: "Bite chérie?" Nanjye nkamusubiza neza: "N'ibite shusho?" Urinde wo kumbwira ngo ngukunde ukuri? Umusore w'amafuti nkawe ntiwasohokana, ntiwanyambika ibihenze ngo mbeshye ngo nambaye ishanga. Iryo shanga rinshitura rikanjyana iwawe n'ishanga nyabaki. Sinagukunda ukuri, ntiwayinga The Ben. Erega reka nkubwize ukuri, buri uko nkubonye Nadiya, iyi kabanda yanjye iri munsi y'indi ihita yihindahindura muri uyu mwenda, everyday ngira kwenda. Nareba ukuntu ndi idage nkahita nyendeza kugukunda, kabanda yanjye igahita iba nk'ikibando, nkahita nongera nkagukunda, kuko iba iri ku nkanda nk'iri kukwenda. Wambabariye ukankunda. Iyo kabanda ikoshye gukunda ikibondo cya mama Mana nkanjye yanjye. kugira ngo unyicire vision, ejo nzitwe umugore wirirwa mu muhanda. Niki cyakubwiye ko njye nkeneye gusabiriza? Sinasabiriza, ndetse yemwe sinaba n'icyohe cy'igihararumba cyangwa se ikimara, ku buryo nakiruka inyuma y'umusore nkawe w'amafuti ngo nkeneye kubana nawe ngo ngukunde ukuri. Ndinde wo kugukunda ukuri, umusore w'amafuti nkawe? Hoshi igenda, mva iruhande, ujyanye n'ibyo. Ariko sha koko urabyanze kuko.